turabasuhuje abakunzi ba Radio Country FM kandi abakunzi b'ikiganiro gifite umutwe ugira uti ijuru ntirikorerwa. Tubahaye ikaze mwese aho muherereye, reka mvuge ngo nimukomeze kugubwa neza, kandi ndasuhuza n'inshuti zacu n'abamaze kugirirwa ubuntu bagahishurirwa ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana. Kuri ubu ngubu bakaba baramenye uburyo ijuru Imana yaritangiye ubuntu kandi bakaba barabyakiriye mu mitima yabo. Ubu bakaba ari abera, abaziranenge batagaho mu maso y'Imana, bakaba bicaye ariko bafite ibyiringiro by'ubugingo buhoraho, bafite ijuru. Namwe ndabasuhuje bene data aho muherereye, mukomeze kugubwa neza muri Kristo Yesu, Imana ihabwa icyubahiro. Iki rero ni ikiganiro mugezwaho n'ababwiriza butumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana bagiye batandukanye. Kuri uyu mugoroba rero uwo muhaye mwumva avuga ni Musabyimana Joseph Mugisha, ariko kandi ndi umukiranutsi, ndi uwera, ndi umuziranenge utagawa mu maso y'Imana. Ibyo ntabwo mbikesha imirimo yanjye myiza, ntabwo mbikesha ingeso zanjye nziza, ntabwo mbikesha amasengesho ndetse n'ibindi abantu batekereza ko bashobora kuba ari byo byabahindura utyo mvuze. Ahubwo ibyo mbikesha kuba narizeye mu mutima wanjye ko ubwo Kristo Yesu yazaga mu isi, Imana yamutanze kugira ngo imubareho ibyaha byacu. Hanyuma ibyo bintu ndabyizera, menya neza ko igihano nari nkwiriye guhanwa cyo kujya mu muriro utazima, kubera ko navutse ndi umunyabyaha ku bwa kavukire yanjye yo kwa Adamu. Ariko Kristo Yesu aje mu isi, Imana imubaraho ibyaha byanjye byose uko bingana. Hanyuma n'igihano nari nkwiriye guhabwa Kristo Yesu akagihabwa. Igihano cyose Kristo Yesu yahawe cyavunjije icyo nagombaga kuzahanwa ngo njye mu muriro utazima. Ubu rero nkaba nduwera, nkaba nezerewe, nejejwe nuko namenye ko mu maraso ya Kristo Yesu nababariwe ibyaha byanjye byose. Ubu nkaba ndi mu isi, ariko nzi neza ko igihe nzayiviramwo nzaba nitahiye mu ijuru iwabo wabera. Imana ihabwa icyubahiro. Nkomeje no gushimira Imana rero kubw'igihugu cy'u Rwanda, igihugu cyacu cy'u Rwanda, n'abanyarwanda n'abanyarwandakazi muri rusange, n'ubuyobozi bwacu bw'igihugu cy'u Rwanda. Ibyo byose ndashimira Imana ko ariyo ikomeza kuturinda kandi igakomeza no gutanga umutekano. Byose ni Imana ibikora, nabyo ndayibishimiye, kubera ko mu biriho byose Imana ikwiriye gushimwa. Ishimwe ko iduha imvura, igatanga n'izuba, ihimbazwe muri byose. Navuga ko ariyo mugenga wa byose, ndayishimiye cyane. Hanyuma rero iki kiganiro reka mbivuge, mukomeza no kugikurikirana kuri YouTube. Iyo ufite telefone yawe nini ukandikamo ijuru ntirikorerwa TV, ukomeza kubona ibiganiro bisobanura ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana, bikubwira ukuntu ijuru Imana yaritangiye ubuntu muri Kristo Yesu. Kora subscribe kugira ngo ibiganiro byose binyura kuri iyo channel ntihagire na kimwe kizajya kigutambukaho, byose bijye bikugeraho kandi bikugerereho igihe. Hari n'inimero ushobora kwandikira yagushyira ku rubuga narwo rw'ijuru ntirikorerwa, rwa 0784425257. Iyo uyandikiye yagushyira ku rubuga rwa WhatsApp, narwo ukajya ukomeza gukurikirana ubuhamya bagabenshi bamaze gukizwa bagashurirwa ukuri, biyicariye banezerewe banejejwe n'igikorwa Kristo Yesu yakoze ku musaraba. Imana ihabwa icyubahiro.
reka rero muri uyu mwanya dusangire amagambo Imana yashyize ku mutima kugira ngo mbashe kuyabagezaho. Reka dusome ibyahishuwe, igitabo cy'ibyahishuriwe Yohana. Ni igitabo cya nyuma mu bitabo bigize Bibiliya mu Isezerano Rishya. Hanyuma abantu bafite Bibiliya muzegere, muzirambure, n'abazifite muri telefone namwe kandi mu by'ukuri murebe kugira ngo dusome aya magambo Imana yashyize ku mutima. Ni ibice 20, hanyuma turasoma duhereye ku murongo waho wa mbere. Turasoma amagambo asa nkaho ari maremare, ariko turagerageza kuyavunagura kugira ngo tubashe kuvuga ku ntego nyirizina y'icyo numva umwami yashyize ku mutima ngo mbashe kukibagezaho. Haravuga ngo mbona marayika amanuka ava mu ijuru afite urufunguzo rufungura ikuzimu, afite n'umunyururu munini mu ntoki ze. Afata cya kiyoka aricyo ya nzoka ya kera, ariyo mwanzi na Satani, akibohera kugira ngo kimare imyaka 1000. Akijugunya ikuzimu, arahakinga, ashyiraho ikimenyetso gifatanye kugira ngo kitongera kuyobya amahanga kugeza aho iyo myaka 1000 izashirira. Icyakora nishira gikwiriye kubohorwa kugira ngo kimare igihe gito. Umurongo wa 4, mbona intebe z'ubwami, mbona n'abazicayeho bahabwa ubucamanza, kandi mbona imyuka y'abaciwe ibihanga babahora guhamya kwa Yesu n'ijambo ry'Imana, aribo bataramije ya nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo, kandi batashyizweho ikimenyetso cyayo. Barazuka bimana na Kristo imyaka 1000. Uwo ni wo muzuko wa mbere. Abapfuye basigaye ntibazuka iyo myaka 1000 itarashira. Umurongo wa 6 ni naho tuza kwibanda cyane. Ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa, kandi ni uwera. Urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze batyo, ahubwo bazaba abatambyi b'Imana na Kristo, kandi bazimana nayo iyo myaka 1000. Iyo myaka 1000 nishira, Satani azabohorwa ave aho yari abohewe, azasohoka ajye kuyobya amahanga yo mu mfuruka enye z'isi, Gogi na Magogi, kugira ngo ayakoranirize intambara. Umubare wabo ni nk'umusenyi wo ku nyanja. Bazazamuka bakwire isi yose, bagote amahema y'ingabo z'abera n'umurwa ukundwa. Umuriro uzamanuka uve mu ijuru ubatwiki, kandi Satani wabayobyaga azajugunywa muri ya nyanja yaka umuriro n'amazuku irimo ya nyamaswa na wa muhanuzi w'ibinyoma. Bazababazwa ku manywa na nijoro iteka ryose. Mbona intebe z'ubwami nini yera, mbona niyicayeho. Isi n'ijuru bihunga mu maso hayo, ahabyo ntihaba hakiboneka. Mbona bapfuye, abakomeye n'aboroheje, bahagaze imbere y'iyo ntebe. Nuko ibitabo birabumburwa, kandi n'igitabo kirabumburwa, ari cyo gitabo cy'ubugingo. Abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri byo bitabo zikwiriye ibyo bakoze. Inyanja igarura abapfuye bo muri yo, urupfu n'ikuzimu bigarura abapfuye bo muri byo. Bacirwa imanza zikwiriye ibyo umuntu wese yakoze.
urupfu na kuzimu bijugunywa muri iyo nyanja yaka umuriro. Iyo nyanja yaka umuriro iyo nyanja yaka umuriro niyo rupfu rwa kabiri. Umurongo wa 15 naho turahibandaho cyane. Kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe muri icyo gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri iyo nyanja yaka umuriro. Reka nsubiremo uyu murongo. Kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe muri icyo gitabo cy'ubugingo ajugunywa mu nyanja yaka umuriro. Nsubiremo umurongo wa 6 kuko niho tugaruka cyane. Ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa kandi ni uwera. Urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze batyo, ahubwo bazaba abatambyi b'Imana na Kristo, kandi bazimana nayo iyo myaka 1000. Imana ihabwa icyubahiro. Aya magambo ni maremare rwose pe, ku buryo ntabwo dushobora gusobanura umurongo ku wundi, ahubwo turagerageza kwibanda ku nsanganyamatsiko y'icyo dushaka kuganiraho kuri uyu mugoroba. Ariko mu by'ukuri ndashaka gusa kugaruka ku ijambo ribonetsemo rivuze ngo ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa kandi ni uwera. Urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze batyo. Ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa kandi ni uwera. Urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze batyo. Twasoreje ku murongo uvuga ngo kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe muri icyo gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri iyo nyanja yaka umuriro. Rero mu by'ukuri iki gice dusomye kigaragaza uburyo ki marayika yamanutse ava mu ijuru, afata Satani aramuboha, amujugunya ikuzimu, hanyuma kugira ngo amare igihe gitoya abohewe ikuzimu, kandi no kugira ngo amare igihe gito nanone kandi atongera kuyobya amahanga. Aho singenda mpatinda cyane, kubera ko Kristo yagombaga kuza, azaza kandi akimana n'abera imyaka 1000, yimanye nabo ingoma y'imyaka 1000. Abo Kristo azimana nabo ni abera, n'abatagatifu, ni intore z'Imana, batagatifujwe n'amaraso ya Kristo Yesu. Hanyuma rero mubonye ko mu by'ukuri hano iyo turi kuvuga ko ijuru ridakorerwa, ubundi ijuru rizajyamwo uwera cyangwa se abera nibo bazajya mu ijuru. Nta munyabyaha uzajya mu ijuru, ahubwo ijuru ni iry'abera. Kubera iki? Imana irera kandi izabana n'abera, ariko ntabwo izabana n'abera biyeza, ahubwo izabana n'abera bazi ko bejejwe cyangwa bizeye ko bejejwe mu maraso ya Kristo Yesu. Kuko mwumvishe ko Bibiliya igaragaje ko Satani namara kubohwa, akajugunywa, akaboherwa ikuzimu, ni ukuvuga ko nyuma azabohorwa, ariko nanone akamara igihe gito. Nyuma kandi yo kubohorwa kwe nuko azajya mu mpande enye z'isi, akongera kandi akayobya abantu. Nyuma kandi akongera kugaruka kurwanya abera. Ibyo bintu ntabwo ndibuze kubitindaho cyane, by'amateka ameze gutyo, ku mpamvu z'uko tuvuze umurongo ku wundi umwanya tuba dufite ni mutoya. Ahubwo ndashaka kugaragaza ko nyuma kandi nawe azafatwa, akajugunywa
mu nyanja yaka umuriro n'amazuku. Twagiye dusomamo ko azafatwa akabohwa n'umuhanuzi w'ibinyoma, hanyuma bose bakajya guhanwa bakajugunywa mu nyanja yaka umuriro n'amazuku. Ariko abera muri icyo gihe cy'imyaka 1000 bazaba bimanye na Kristo mu ngoma y'imyaka 1000. Ariko abo bazimana na Kristo ingoma y'imyaka 1000 n'abera, n'abakiranutsi, n'abatagatifu, n'intore z'Imana. Iryo jambo ndi kuvuga ndabivuga mu magambo atandukanye ariko bisobanuye kimwe. Abazimana na Kristo ingoma y'imyaka 1000 ni abera berejwe mu maraso ya Kristo Yesu, nibo bazazuka. Hanyuma bamara kuzuka bakimana na Kristo ingoma y'imyaka 1000. Hanyuma kandi Bibiliya yagaragaje ko uwo ari wo muzuko wa mbere. Bibiliya yavuze ko hari imizuko ibiri. Hari umuzuko wa mbere ari wo muzuko w'abera, hakaba n'umuzuko wa kabiri ari wo muzuko w'abapagani cyangwa w'abanyabyaha. Umuzuko w'abera ni umuzuko wa mbere. Abafite umugabane mu muzuko wa mbere barahirwa kandi ni abera. Iko twasomye abafite umugabane wo kuzuka abafite umugabane wo mu muzuko wa mbere barahirwa kandi ni abera. Mwumvishije ibintu bibiri bitandukanye. Mwumvishije ko abera bazazuka, ariko kandi abatazazuka n'abapagani cyangwa n'abanyabyaha, nibo bazazuka nyuma, ariko bakazukira kujya guhanwa, bakazukira kujya mu nyanja yaka umuriro n'amazuku. Ndashaka rero kukubwira iki? Ndashaka kukubwira kugira ngo nibura nkurangire nkubwire icyatuma nawe waba umunyamahirwe wo kuzaboneka mu muzuko wa mbere. Mu muzuko wa mbere, kuko abazaboneka mu muzuko wa mbere ni abera. Ntabwo nirengagije ko ibyanditswe byera bigaragaza ko tutazasinzira twese. Kristo Yesu nagaruka hari abazaba bakiriho ariko barizeye Yesu Kristo. Abo ngabo nabo bazahindurwa base nawe. Ariko abazaba basinziriye muri we, abo ngabo nibo bazazuka bakimana na Kristo ingoma y'imyaka 1000. Nabera rero, nabera ntabwo ari abanyabyaha, nabera. Ahubwo icyo ngira ngo nkubwire nukumenya ukuntu, nukugira ngo umenye ukuntu Imana yagize abantu abera. Kandi kuba uwera, uba uwera uri hano ku isi. Nta muntu uba uwera yapfuye, nta muntu w'umutagatifu yapfuye. Umutagatifu n'umwere ni bamwe, cyangwa umwera ni bamwe, cyangwa umukiranutsi ni bamwe, cyangwa intore, byose ni kimwe. Nta muntu uba umwera yapfuye, nta w'umutagatifu yapfuye. Umuntu aba umwere akiri ku isi. Ibyo byiringira akajya bigendana, ibyo byiringira akajya biryamana, ibyo byiringira akajya bibyukana, ari uwera. Iyo usomye ibyanditswe byera bigaragaza iki? Muri Zaburi ya 16 ku murongo wa 3 haravuga ngo abera bo mu isi nibo mfura nishimira bonyine. Urumva ko umuntu aba uwera, akaba uwera ari hano ku isi. Imana ihabwa icyubahiro. Akamenya ukuntu Imana yakugize umwere ariko uri hano ku isi. Nyuma ahubwo wapfa ugasinzirana ibyo byiringiro by'uko uri umwere. Hanyuma ni wowe uzumva impanda rero. Ni nawe uzazuka ku muzuko wa mbere. Ni wowe uzazuka ufite amahirwe yo ku muzuko wa mbere. Arahirwa kandi ni uwera. Imana ihabwa icyubahiro. Hano rero hari umuntu uvuga ati waba uwera ukiri mu isi? Rimwe na rimwe ukumva ari n'umuntu arakubwiye ati n'intungane bwira icumuye 7. Usibye ko ayo magambo yo adafite aho yanditse muri Bibiliya, ni ibihimbano.
ni ukuvuga ngo ni ukubeshya. Ntabwo umuntu aba umwera yapfuye, ahubwo umwere hano ku isi barahari. Nanjye murimo muvugana ndi umwera, ariko werejwe mu maraso ya Kristo Yesu. Impamvu rero abantu bibagora ndetse bikanabananira kumva neza ko umuntu yaba umwera ari ku isi, nuko abantu bashaka kubabera babishakiye mu byo bakora. Agashaka kuba umwere abishakiye mu ngeso ze nziza, abishakiye mu mirimo ye myiza, abishakiye mu masengesho, abishakiye mu kuririmba, abishakiye mu bikorwa byiza runaka. Ndetse bakanakwigisha ko kugira ngo ube umwere cyangwa ube umukiranutsi bigusaba gukiranuka ku gato no ku kanini. Oya, ntabwo waba umwere binyuze muri byo ngibyo ngo bishoboke. Niyo mpamvu ubona ubigerageza bikakunanira. Nibyo koko nta muntu waba umwera abigizwe n'ibikorwa bye. Nta waba umwera abigizwe n'amasengesho. Nta waba umwera abigizwe no kuririmba. Nta waba umwera abigizwe no kujya mu butayu. Nta waba umwera abigizwe no kwiyiriza ubusa. Nta waba umwera abigizwe no gutanga amaturo. Nta waba umwera abigizwe no gutanga ibyacumi. Iyo ushakishije kuba umwera ubishakiye mu ngeso zawe ntabwo bikunda. Nuwakongera imyaka kuyumaze akakongeraho indi 1000 ngo ube umwera cyangwa ube umukiranutsi binyuze mu byo ukora, ntabwo byagushobokera. Impamvu bidashoboka ni iyihe? Nuko umuntu yavutse ari umunyabyaha, kandi kuba umunyabyaha akaba twarabikomoye kuri Adamu. Niko ibyanditswe byera bivuga mu Baroma igice cya 5 ku murongo wa 18 havuga ko igicumuro cya Adamu cyateye abantu bose gucirwaho iteka. Urumva, Adamu yakoze icyaha, natwe duhinduka abanyabyaha, kuko Adamu yariye ku giti cy'ubwenge bumenyekanisha ikibi n'icyiza. Umukurambere wacu dukomokaho Adamu na Eva. Duhora tubivuga cyane kuri izi mikoro, ukuntu kuba umunyabyaha tubikomora kuri Adamu na Eva. Bariye ku giti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi, kandi Imana yababujije kurya ku mbuto z'icyo giti. Bakiriyeho rero, ni ukuvuga ko muri bo hahise hinjiramo kamere y'icyaha. Muri bo hahise hinjiramo umwuka w'icyaha, ari wo mwuka wa Satani. Twanumvishije ko marayika azaboha uwo mugome, azaboha icyo kiyoka, ari cyo mwanzi na Satani. Ni ukuvuga ngo dusanzwe tubizi neza tukanabisoma muri Bibiliya ko Satani yaje yiyoberanyirije mu nyamaswa yitwa inzoka. Ni ibyanditswe byera rero biri kubivuga, bigaragaza ko uko kwiyoberanya ku mugome yiyoberanyirije mu nzoka, mwumvishije ko azabohwa, kubera ko ari nawe washutse Adamu na Eva barya ku giti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi. Muri bo hinjiramo kamere y'umunyacyaha. Hanyuma rero icyo gihe Adamu akimara guhinduka umunyabyaha, akoze icyaha, nicyo gihe nawe wari ubereye umunyabyaha muri kamere yawe. Nicyo gituma ibyanditswe byera bigaragaza ko umuntu agerageza gukiranuka ariko bikamunanira. Ndetse Pawulo akaba yarabivuze mu bice 7 by'urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma, hari amagambo avuga ngo ngerageza gukora ibyiza ariko ibibi bikantanga imbere. Nusoma icyo gice uzasanga mwayo magambo. Nihe mpamvu? Nuko mu muntu harimo kamere y'icyaha, ku buryo ugerageza gukora ibyiza ariko ukabona n'ibibi byagutanze imbere. Nicyo gituma rero
utakora ibyiza 100% ngo bigukundire ube wahinduka umukiranutsi binyuze mu byo ukora, nuko uri umunyantege nke, nuko umuntu ari umunyantege nke muri kamere ye, ku buryo umuntu agerageza gukora neza ariko akabona n'ibibi byamutanze imbere. Nuko umuntu yahindutse umunyabyaha akivuka, nuko umuntu yahindutse umunyabyaha muri kavukire. Niko Zaburi ya 51 umurongo wa 7 havuga, haravuga ngo dore naremanwe gukiranirwa kandi mu byaha nimo mama yambyariye. Reka nkubwire rero impamvu ujye ubona ugerageza kuba umwere bikakunanira binyuze mu ngeso zawe, binyuze mu mirimo, niyo mpamvu nuko wavutse uri umunyabyaha muri kamere yawe, ukajya wibonaho ibyiza ukanibonaho n'ibibi. Hanyuma rero ntabwo byagushobokera kuba umwere binyuze muri ubwo buryo. Ntabwo wabona ijuru ngo binyuze muri ubwo buryo, kuko ijuru ni iry'abera. Imana iri mu ijuru, Imana irera kandi izabana n'abera. Hano rero twasomye ko abantu bazacirwa imanza. Niko twasomye mu magambo twasomye, yavuze ngo mbona intebe z'ubwami nini yera, mbona n'abayicayeho, isi n'ijuru bihunga mu maso hayo, ahabyo ntihaba hakiboneka. Mbona bapfuye abakomeye n'aboroheje. Biragaragara abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere ya ntebe, nuko ibitabo birabumburwa, abapfuye n'aboroheje. Usibye uko Bibiliya igaragaza abapfuye muri icyo gihe, n'ubu abapfa, hapfa abakomeye hagapfa n'aboroheje, hagapfa abakiri bato hagapfa n'abasaza, hagapfa abakuze hagapfa urubyiruko. Umuntu rero urupfu isaha yariyo yose ruramutungura rukamujyana, kandi umuntu agapfa atarwaye. Murabizi namwe munteze amatwi ko umuntu apfa twirirwanye nawe ari muzima, umuntu akirirwa mu kazi ari muzima, ariko mu mwanya twajya kumva tukumva ngo arapfuye. Ukwiriye kwibaza ngo nyuma y'ubu buzima rero bizagenda bite? Ko urupfu rwo umuntu ajya amenya igihe amaze, ariko ntabwo ajya amenya igihe asigaje. Nicyo gituma iyaba wari umunyabwenge wakwitaye ku iherezo ryawe, ukamenya ukuntu Imana yagize abantu abera, yagize abantu intungane, ibyo byiringiro ukabyicarana. Ndihuta cyane rero, ndihuta cyane. Bahagarara imbere y'intebe y'imanza, ibitabo birabumburwa, abakomeye n'aboroheje. Umuntu wapfuye akomeye mu by'ubu buzima, uwapfuye yoroheje mu by'ubu buzima, uwapfuye akiri muto, uwapfuye ari mukuru, bose barazuka, bahagarara imbere y'intebe y'imanza. Bahagarara imbere y'intebe y'imanza. Hanyuma ibitabo birabumburwa, n'igitabo cy'ubugingo kirabumburwa. Twasomye ijambo rivuga ngo kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe mu gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri ya nyanja yaka umuriro n'amazuku. Inyanja yaka umuriro n'amazuku ari rwo rupfu rwa kabiri, ari narwo rupfu abapagani bazazuka ku muzuko wa kabiri, bazazukira kujya mu nyanja yaka umuriro n'amazuku, bakajya guhananwa na Satani, bakajya guhananwa na Satani, kuko ari cyo gihano gikwiriye abanyabyaha. Bagahora bababazwa ku manywa na nijoro, bagahora bababazwa ubudahwema, roho zabo zigahora zibabazwanywa na Satani n'abahanuzi b'ibinyoma. Namwe abahanuzi Bibiliya yabavuzeho, babahanuzi bahanura ibinyoma, babahanuzi bahanura ati Imana ivuze gutya, Imana iravuze ngo iguhaye inzu, Imana iravuze ngo iguhaye imodoka, Imana iravuze ngo igukuye mu cyari kujyanye mu mujyi. Abahanuzi namwe muri kunyumva, hari ikijambo ry'Imana ryahabavuzeho. N'abandi bantu bose bita abakozi b'Imana, ariko batarigeze basobanukirwa ukuntu Imana yabagize abera ngo babihamye, babyatuza akanwa, babigendana ibyo biringiro. Abo nabo ni abahanuzi b'ibinyoma,
abo nabo bazajugunywa mu nyanja yaka umuriro n'amazuku, bahananwe na Satani. Babandi bazeze waya ngo ngirazeze waya bagahanura, nabo babavuzeho hano muri iki gice. Bavuze rero ko ibitabo bizabumburwa, hakabumburwa n'igitabo cy'ubugingo. Umuntu wese ubonetse ko atanditswe mu gitabo cy'ubugingo azajugunywa mu nyanja yaka umuriro n'amazuku. Umuntu wanditswe mu gitabo cy'ubugingo ni uwuhe? Ni uwera. Ni gute rero Imana yagize abantu abera? Nabanje kuvuga uko umuntu yabaye umunyabyaha. Utasobanukiwe ukuntu umuntu yabaye umunyabyaha, ntabwo wanasobanukirwa ukuntu Imana yagize abantu abera. Navuze ko kuba umunyabyaha bidashingira mu byo umuntu akora, ntibishingira ku kuba uri umuntu mukuru, ntabwo bishingira ku kuba watukanye, ntabwo bishingira ku kuba wagize umujinya, ahubwo ibyo ujya wibonaho ni ibigaragaza ko wavutse uri umunyabyaha. Izo ni imbuto za kamere y'icyaha zikubamwo. Bivuze ko uri umuntu rero aba umunyabyaha muri kavukire. Kuba umunyabyaha rero twabaye abanyabyaha kubera Adamu, ariko no kuba abera twabaye abera bikozwe na Kristo Yesu. Ni gute Kristo Yesu yaguhinduye uwera wowe unteze amatwi? Nuko Imana yadukunze urukundo rwinshi, niko Bibiliya ivuga muri Yohani 3:16. Hari amagambo avuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, nibyo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, kugira ngo umwizera wese atazajya muri ya nyanja yaka umuriro n'amazuku, rwa rupfu rwa kabiri rutazamufata, rwa rupfu rwa kabiri rutazamusumira, atazajya muri iyo nyanja yaka umuriro n'amazuku. Nuko Imana yadukunze ikemera kudutangira umwana wayo Yesu Kristo w'ikinege. Imana ikohereza umwana wayo, agasiga ubwiza yari afite mu ijuru, agasiga icyubahiro yari afite mu ijuru, agasiga abamarayika bamuramyaga, ibizima byamuramyaga, abakuru bamuramyaga, akaza mu isi akicisha bugufi, akaza akavukira muri Mariya. Niko ibyanditswe byera bivuga ko Yesu yambariye umubiri wacu muri Mariya, ariko adafite kamere yacu nk'abantu. Kubera iki Yesu Kristo atavukanye kamere? Nuko atabonetse hagati y'ubushake bw'umugore n'umugabo, ahubwo yari Imana yambaye umubiri, kubera ko yari ije kuducungura ngo iduhindure abera mu maso yayo. Kristo Yesu rero yaraje aza hano mu isi, asiga byose kugira ngo akurengere. Hari umuririmbyi wabiririmbye, yararirimbye aravuga ngo ko naretse byose ngo nkurengere. Waretse iki ku bwanjye? Aravuga ngo naretse ubwiza bwanjye nari mfite mu ijuru, siga umucyo kwa data ngera uri mu isimbi, ko naretse byose nkurengera. Waretse iki ku bwanjye? Naretse byose nkurengera. Waretse iki ku bwanjye? Yasize byose aza mu isi kugira ngo akurengere. Araza, ashobora gukiranukira mu mubiri, ashobora gukiranukira muri iyi si. Kristo Yesu akiranukira muri iyi si kwari kugira ngo uko gukiranuka kwe kukubarweho. Yera ku gato ndetse no ku kanini, arakiranuka birakunda, ari wowe akiranukira. Ntabwo yikiranukiraga kugira ngo bimuheshe kujya mu ijuru, ahubwo yaragukiranukiraga kugira ngo bikubarweho, nubyizera wowe biguheshe kujya mu ijuru. Imana rero ifata ibyaha byawe byose ibibara kuri Kristo Yesu uko bingana. Ibyaha byawe Imana yabibaze kuri Yesu Kristo wowe utari wavuka, irabifata byose uko bingana ibibara kuri Yesu Kristo umwana wayo. Imaze kubimubaraho, ifata kwa kwera kwa Yesu kose uko kungana ikubara kuri wowe nk'umunyabyaha. Ibyaha byawe byose Imana ibibaze kuri Yesu Kristo, kwera kwa Yesu nawe Imana yakukubazeho. Uko niko umuntu aba uwera, ni ukwizera ngo nge wari umunyabyaha,
Imana yafashe ibyaha byanjye byose uko bingana ibibara kuri Kristo Yesu, nanjye ifata kwera kwa Yesu ikumbaraho. Imaze kukumbaraho, ibyaha byawe bijyana Yesu Kristo mu gihano cy'urupfu, kuko niko Imana yari yavuze ko ibihembo by'ibyaha ari urupfu. Ntabwo hari igihe umuntu akora icyaha akagisabira Imana imbabazi, uko ni ukubeshya. Ntabwo icyaha gikurwaho no gusaba imbabazi, ntabwo icyaha gikurwaho no gusaba penetensiya, ntabwo icyaha gikurwaho no kwatura, ntabwo ibyaha bikurwaho no kubibwira mugenzi wawe. Ibyaha byakuweho n'amaraso ya Kristo Yesu. Ibyaha byawe Imana yabigukuyeho ibishyira kuri Yesu, igihano cyabyo Kristo Yesu aragihabwa. Kuko Imana yaribonye ko Kristo Yesu ahindutse umunyabyaha ku bwanjye no ku bwawe, n'igihano cyawe rero Yesu Kristo yaragihawe, arahanwa. Yesu Kristo ajya ku musaraba w'ibivume. Ageze ku musaraba, Kristo Yesu akubitwa imisumari mu biganza no mu birenge, atamirizwa ikamba ry'amahwa, aterwa icumu mu rubavu, havamwe amaraso ya Kristo Yesu arameneka. Amenetse ububabari wiki ibyaha. Naje kukubwira inkuru nziza rero, kuko twasomye ijambo ryavuze ngo ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa kandi ni uwera. Ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa kandi ni uwera. Urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze batyo. Nimvuga urupfu rwa kabiri wumve ko ari inyanja yaka umuriro n'amazuko, wumve ko ari ukurimbuka. Urupfu rwa kurimbuka, abo abera ntabwo bashobora kuzarimbuka, ahubwo abera bahawe ubugingo buhoraho, abera bahawe ijuru. Naje kukubwira ukuntu Imana yakugize umwere, yakugize uwera. Wabaye uwera gute? Igihe amaraso ya Yesu Kristo yamenekaga, wari ubaye uwera imbere y'Imana, ariko wejejwe n'amaraso ya Kristo Yesu. Nusoma urwandiko rw'Abaheburayo igice cya mbere umurongo wa 3, hari ijambo rivuga ngo uwo kurabagirana k'ubwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo, kandi akaba ari we uramiza byose ijambo ry'imbaraga ze. Amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu, yicara iburyo bwikomeye cyane yo mu ijuru. Yesu amaze kweza, wejejwe gute? Igihe amaraso ya Kristo Yesu yamenekaga, wari wejejweho ibyaha byawe byose. Imana ikurebera muri Kristo Yesu, ikabona ufite kwera kwa Yesu, ikabona warejejwe. Ntabwo ari ukwiyeza, ukwiye kwizera ko wejejwe n'amaraso ya Kristo Yesu. Amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu, yicara iburyo bwikomeye cyane yo mu ijuru. Kwezwa niko kubabarirwa ibyaha. Wari umunyabyaha, yarababariwe. Wababariwe ryari? Igihe amaraso ya Kristo Yesu yamenekaga. Abaheburayo ibice 9 umurongo wa 22 niko havuga ko ukurikije amategeko ibintu hafi ya byose byezwa n'amaraso, kandi amaraso atavuye hatabaho kubabarirwa ibyaha. Ngiye kukubaza ikibazo kandi wibaze nawe wisubize. Ese amaraso ya Kristo Yesu yaramenetse? Igisubizo ni yaramenetse. Ubwo yamenetse byagenze bite? Yaratwejeje. Ubwo yatwejeje byagenze bite? Twabaye abera. Ubyizere mu mutima, amaraso ya Yesu yaramenetse. Ubwo yamenetse byazanye iki? Byaguhinduye umwera, umuziranenge, utagawa mu maso y'Imana. Mu rupfu rwa Yesu Kristo niho twerejwe ibyaha byacu. Kwera kwa Yesu Kristo niko kwakubazweho. Warababariwe, warejejwe, wakuweho urubanza rw'ibyaha. Umuntu rero wese wizera ibyo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Nawe utabyizera, byizere kugira ngo wandikwe mu gitabo cy'ubugingo. Kandi igitabo cy'ubugingo nta kindi, ni muri Kristo Yesu. Muririmbyi 120 yaravuze ngo mpamya yuko izina ryanjye ryanditswe ku mutima we. Mu mutima wa Kristo Yesu, kugira ngo wandikwemwo nuko wizera ko burya ubwo Yesu Kristo yahanwaga yarahaniwe ibyaha byawe. Ufite rero umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa kandi ni uwera.
urupfu rwa kabiri ntabwo rufite kuzagira icyo rutwara abameze batyo, ariko abanze kwizera Yesu ngo bizere iki? Bamwizereho ko ubwo yamenaga amaraso bababariwe ibyaha, ubwo yari hano mu isi gukiranuka kwe kwakubazweho, nawe abarwaho ibyaha byawe. Ibyaha byacu bimubazweho bimujyana mu gihano cy'urupfu. Burya Yesu Kristo ubwo yahanwaga, ubwo yakubitwaga, ubwo yambikwaga ubusa, ubwo bamupfuraga ubwanwa, ubwo bamuciraga amacandwe, ubwo bamukubitaga, imibabaro Yesu Kristo Yesu yagize wari uwo kuvunja umubabaro wari kuzababarizwa mu nyanja yaka umuriro n'amazuku. Nutabyizera rero ukarimbuka, uzarimbuka ari wowe wizize. Ariko Kristo Yesu ndagira ngo nkubwire ko we ubwe yimeneye amaraso, arayamena, ayo maraso agukuraho urubanza rw'ibyaha. Ikintu rero kizakwereka ko utari uwera nuko ujya wiyeza. Niba ujya wiyeza ntabwo wigeze uba uwera. Niba ujya usaba Imana imbabazi ntiwigeze uba uwera, kuko icyatumye Imana itanga Yesu agapfira ibyaha byacu akamena amaraso kwari ukugira ngo duhinduke iki? Abera. Mu cyimbo cyo kwiyeza rero izere ko wejejwe. Mu cyimbo cyo gusaba Imana imbabazi izere ko wababariwe. Kuko urupfu rwa Yesu nicyo rwatuzaniye, rwadukuyeho urubanza rw'ibyaha. Amaraso ya Kristo Yesu yadukuyeho urubanza rw'ibyaha. Haleluya! Imana ihabwa icyubahiro, Imana ihimbazwe. Abameze batyo rero ntabwo bashobora kuzacirwa urubanza na hato. Mu bantu bazacirwa imanza ntabwo abameze batyo barimo. Oya, reka wumve ukuntu abera bo batazacirwa imanza, kuko Imana niyo yakabaye ibacira urubanza, none niyo yabatsindishirije. Reka mbisome mu rwandiko Paulo yandikiye Abaroma igice cyawo cya 8 mpere ku murongo waho wa 31. Haravuga ngo ninde uzarega intore z'Imana? Ni Imana kandi ariyo yazitsindishirije. Urumva intore z'Imana ari bo babera, bo nta uzabarega. Uwakabaye abarega ni Imana, none Imana niyo yadutsindishirije. Reka nkubwire ko watsindishirijwe, reka nkubwire ko wagizwe uwera. None Imana yakabaye ikurega niyo yakugize uwera mu mwana wayo. Uretse wumve abera bo ntibazacirwa imanza kuko Imana niyo yakabaye ibacira urubanza, none niyo yabahinduye abera. Mwumve 34, ninde uzaziciraho iteka? Ni Kristo Yesu kandi ari we wazipfiriye, ndetse akaba yarazutse ari iburyo bw'Imana adusabira. Kristo niwe wakabaye aduciraho iteka, none niwe wadupfiriye. Umva ukuntu abizera ko bababariwe, abizera ko bejejwe ntibashobora kuzacirwaho iteka. Kristo niwe wakabaye uduciraho iteka, none niwe wagupfiriye. None wowe ikibazo nuko wowe ujya wiciraho iteka. Umutima ukurega, umutima uguciraho iteka ni umutima utizeye Yesu. Umutima wizeye Yesu ntabwo ujya ucirwaho iteka. Iyihe mpamvu? Yesu nawe ubwe yivugira ko atazaguciraho iteka kubera ko ari we wagupfiriye, kandi kugupfira agahambwa ku munsi wa gatatu akazuka. Kuzuka kwa Yesu niko kwatumye dutsindishirizwa tugirwa abera imbere y'iki? Y'Imana. Kubera ko igihano cy'umunyabyaha Yesu Kristo yakirangirije mu rupfu rwe. Kristo Yesu yaraguhaniwe, Kristo Yesu yaragupfiriye, Kristo Yesu yaragucunguye, warababariwe. Abafite umugabane wo kuzuka kwa mbere barahirwa kandi ni abera. Muri iki gice twasomye nicyo nashatse kwibandaho cyane, kuba umwera twabaye abera tubigizwe n'igikorwa cyakozwe na Kristo Yesu ku musaraba. Nakubwira rero ko wababariwe, nakubwira ko wejejwe, nakubwira ko wejejwe n'amaraso ya Kristo Yesu. Abaheburayo igice cya 10 umurongo w'10 haravuga ngo kandi uko gushaka kw'Imana niko kwatumye twezwa, tubiheshejwe n'uko umubiri wa Yesu watambwe rimwe gusa kugira ngo be bihagije iteka ryose. Amaraso ya Yesu yamenetse rimwe gusa, tuba turejejwe kandi biba bibaye iby'iteka ryose. Umuntu ukubeshya ngo iyeze,
umuntu ukubwira ngo saba imbabazi arakubeshya, nawe ubwawe umutima wawe urakubeshya. Ni Satani kugira ngo uzahere mu gihirahiro, urinde upfa upfiriye mu byaha. Umuzuko wa kabiri ariyo nyanja yaka umuriro n'amazuku uzajye guhanwa, uhaniwe aho ngaho. Nukuri ni wizera ko wababariwe ibyaha byawe, naho wasinzira uyu munsi, naho wapfira ijoro ubyizeye, nukuri urahirwa. Nawe ufite amahirwe yo mu muzuko wa mbere. Umuzuko uzabaho ni umuzuko w'abera gusa, niwo muzuko wa mbere, ntabwo uzaba uvanze. Ntabwo abanyabyaha bazazuka ku muzuko wa mbere, bazazuka ku muzuko wa kabiri, bazukire kujya guhananwa na Satani. Bajye guhananwa na Satani n'umuhanuzi w'ibinyoma, nabivuzeho. Abo bazajya guhananwa na Satani n'umuntu wese utabonetse ko yanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Nawe rero nta kundi kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo, ntabwo wandikwa mu gitabo cy'ubugingo kubera ibikorwa byawe byiza ukora. Ntabwo wandikwa mu gitabo cy'ubugingo kubera amaturo. Ntabwo wandikwa mu gitabo cy'ubugingo kubera kuri pasiteri. Ntabwo wandikwa mu gitabo cy'ubugingo kubera uri shehe. Ntabwo wakwandikwa mu gitabo cy'ubugingo kubera uhagarariye abandi mu idini. Ahubwo icyatuma wandikwa mu gitabo cy'ubugingo ni ukwizera ko wababariwe ibyaha byawe, wakuweho urubanza. Bibiliya ivuga ko urwandiko Paulo yandikiye Abakorisayi igice cya mbere umurongo wa 14 haravuga ngo niwe waducungusha amaraso ye kugira ngo tubone kwabarirwa ibyaha byacu. Warababariwe rero, warejejwe, wakuweho urubanza n'amaraso ya Kristo Yesu. Byizere kugira ngo utazahanwa uhananwe na Satani muri iyo nyanja yaka umuriro n'amazuku. Warejejwe. Dusangire n'abatwumva ijambo, muduhamagare. Nawe waba ubaye uwera, ukamenya ukuntu Imana yakugize uwera mu maraso ya Kristo Yesu. Muduhamagare kuri nimero 0782442125. Muduhamagare Airtel 07383005. Muduhamagare kuri iyo nimero dusangire ijambo. Country Femalo. Mwiriwe neza pastor. Mwiriwe neza, muri bande muherereye he? Inde? Inosa. Yani Gihundwe. Yego, mwakurikiranye ikiganiro? Ikiganiro nagikurikirana ari ngukurikiye neza. Yego. Ahubwo ngewe uretse no kuba abantu bera cyangwa se bakaba batanera, buri uretse n'ibyo Imana yibaho ubwayo. Aha, icyo ni ikindi ubwabyo kubutemera ko Imana ibaho, twe turabizi turiho, ariko icyo turi kukubwira ahubwo sinzi niba wakurikiranye ikiganiro neza. Turi kubwira abantu ukuntu Imana yatugize abera mu maraso ya Kristo Yesu, ubyizeye ukajya mu ijuru, ubyizeye ugahabwa ubugingo buhoraho. Nicyo gusa turi kuvuga. Yego. Naho kubuvuga ko Imana itabaho, yo Imana irahari, n'ibyo yaremye byose byakugaragariza kwiriho, hanyuma ibyo byaba ari ikindi. Uzadufashe mudusobanurire ku icyo kintu. Oya, turi kugusobanurira kuri icyo twavugaga, ntabwo tuzagusobanurira ko Imana iriho, irahari kandi irakora ikabigaragaza. Duhamagare uyu we, icyo twavugaga ntabwo ari kucyumva, we aribariza ko Imana ihari ariko irahari. Umuremyi w'ijuru n'isi n'ibyo yaremye byose byagaragaza ko ihari, ahubwo yo iri kukubwira uburyo ki wabaye uwera mu maraso ya Kristo Yesu kugira ngo ubyizere utazajya mu nyanja yaka umuriro n'amazuku. Country Femalo. Alo, mwiriwe neza, muri bande muherereye he? Ntwaye neza Janvier. Mwateze amatwi ikiganiro? Yego. Aha, mwumvishe iki mu bigendanye n'ikiganiro mwateze amatwi? Uriya rero hari ahantu bavuze ngo umuntu agomba gukora ibyiza. Haranye urugero rwa Pawulo. Yego. Umuntu agomba gukora ibyiza
nubwo umuntu atabikora uko bikwiye ariko Imana yakamufashisha. ntabwo turi kuvuga ko gukora ibyiza ari byo bizakujyana mu ijuru. Pawulo we yavuze ko agerageza gukora ibyiza ariko ibi bikamutanga imbere. Yagaragazaga ukuntu umuntu ari umunyantege nke muri kamere. Ntabwo washobora gukora ibikorwa byiza 100%. Hanyuma ngo ibyo bintu Imana ibishingireho izaguhereze kujya mu ijuru. Imana izajya idufasha. Ahubwo ndi kukubwira ko Yesu Kristo ari we wakoze ibyiza mu cyimbo cyacu. Ibyiza bya Yesu bikaba ari byo byakubazweho. Hanyuma Kristo Yesu akabarwaho ibyaha byawe. Kubarwaho ibyaha byawe rero Yesu Kristo byamujyanye no mu gihano cy'urupfu. Mu gihano cy'urupfu rero Yesu Kristo ubwo yahanwaga, amaraso ya Kristo Yesu yamenetse kugira ngo wabarirwe iki? Ibyaha byanjye. Amaraso ya Kristo Yesu yatumye wezwaho ibyaha byawe byose. Yego, Imana yarakoze. Warababariwe, warejejwe. Ibyo kubyizera gutyo nibyo bizatuma utazajya mu nyanja yaka umuriro n'amazuku. Haleluya. Nibyo bizatuma utazahananwa na Satani. Aha, sinzi niba ugiye. Aragiye. Mwe mwateze amatwi ikiganiro neza. Abafite umugabane wo kuzuka kwa mbere barahirwa kandi nabera. Abera nibo bazajya mu ijuru. Abera baziranenge ni abantu bizeye ko bejejwe mu maraso ya Kristo Yesu. Muduhamagare dusangire ijambo. Reka twakira uyu umwe. Alo Country FM. Country FM, alo. Aha, turabona ibyo ari byo byose tugeze ku musozo, ariko twamuha amahirwe nk'umunota umwe segonda. Alo Country FM. Alo Country FM. Aha, nawe biranze. Imana rero ishimwe kandi Imana ihimbazwe ko yari duhaye ubu buryo bwo kuganira kuri aya magambo, ngo mumenye ukuntu Imana abagize abera, mumenye ukuntu Imana yababariye ibyaha, muzigire mu ijuru kubera ko ijuru Imana ritangiye ubuntu muri Kristo Yesu. Imana ihabwa icyubahiro. Mwakomeza kuduhamagara kuri nimero ngiye kubabwira ya ngendanwa yanjye ya 07 9 18 25 900. 07 9 18 25 900. Iyo niyo mwampamagaraho mvuye hano muri studio tugakomeza tukaganira. Navuze ko iki kiganiro ku bantu baje nyuma ukomeza gukurikirana YouTube. Kuri YouTube yo wanditse muri telefone yawe nini ijambo rivuga ngo ijuru ntirikorerwa TV, ukomeza gukurikirana ibiganiro by'ubutumwa bwiza bikubwira ukuntu ijuru wariherewe ubuntu, bikubwira ukuntu ijuru ridakorerwa ahubwo Yesu yadukoreye mu cyimbo cyacu tukibonera ijuru. Kora subscribe kugira ngo ibiganiro bye kugucika. Wakwandikira ni nimero kuri WhatsApp ikagushyira ku rubuga rwa WhatsApp ya 0784 42 57. Wakomeza gukurikirana ubuhamya bwa benshi bakijijwe babaye abera bizeye ko bejejwe mu maraso ya Kristo Yesu. Murakoze cyane, mukomeze kugubwa neza. Bye bye.